Uretse gatoya, utari wagera hirya iriya, waheye umuntu yagukura hehe? Njyewe inimero yanjye ndaza kuyibaha. Hereza abantu. Muyihereze abantu baje baramvugisha isaha n'isaha, hose ndahakorera. Mu gihugu hose ndagenda, kuko mfite ibyangombwa binyemerera kuja aho nshaka mu gihugu hose, nambuka n'imipaka. Mu Gisaka ntuyeyo, mu Musanze ntuyeyo, iburasirazuba ntuyeyo, i Rubavu ntuyeyo, hose ndahatuye, hose ndahagera, nta hantu ntagera mu gihugu hose. Witonze kuko uvuga gahoro gahoro, witonze nk'umuntu ufite icyizere. Hanyuma bino bintu by'ubuvuzi bwa gakondo, abantu bamwe na bamwe bagiraho doute cyangwa se kubishidikanyaho. Ni iki wabwira abo bantu ku kijyanye no kuvuga ngo ese hari aba biyita abavuzi atari bo, cyangwa se gutya na gutya? Ibyo bivuga ku iki? Hari abatwiyitirira koko, ariko ubuhamya n'ubwe mumubaze nguyu avuge nimba y'amafaranga ataraye, n'aba ataraye. Yanjye rwose. Muyampe nyajane. Uriyumva ute nk'umuntu wongeye kubona amafaranga yawe wari wabuze wihebye? Nubwo nagiye ku muvuzi gakondo bakunda kwita ngo ni ukuraguza, ariko njye ndashima Imana kuba uyu muvuzi gakondo angarurije amafaranga yanjye. Imana izamuha umugisha.